turebe ibiri kuhavugwa. Leta zunze ubumwe za Amerika bohereje amato 8, amato atatu yerekera mu nyanja ya Mediterranean. Ndetse si ibyo ngibyo gusa, buri mato atatu yabagariho n'indege ziyakurikiye zikabakaba n'indege ziyakurikiye zikabakaba ebyiri ebyiri. Ni ukuvuga uko ari amato 8 bayohereje mu nyanja zitandukanye. Hari amato atatu yoherejwe muri Indian, muri mu nyanja y'Ubuhinde, ndetse hari n'ayandi bohereje muri Pacific. Ndagusuhuje nanone guhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni Very Frank nk'uko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tubane muri aya makuru. Umushyashya ukihagera, gerageza udukandire kuri subscribe aho ngaho, noneho ubundi twijyanire muri aya makuru. Nawe w'umusangwa tubana kenshi cyane, 5/5. Mba ngira ngo mbibutse musharinge kuri ayo makuru muyageze ku bataramu bose b'inshuti zanyu, kugira ngo bajye babana natwe muri aya makuru tubakorera buri munsi, ndetse tunayabashakiye tukayabagezaho. Aho ni sawa, niba mwamaze kubikora ngiye kwihuta cyane mbiruka nkari mbajyane mu makuru. Tubanze dusimbukire muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika turebe ibiri kuhavugwa. Leta Zunze Ubumwe za Amerika bohereje amato 8, amato atatu yerekera mu nyanja ya Mediterranean. Ndetse si ibyo ngibyo gusa, buri mato atatu yabagariho n'indege ziyakurikiye zikabakaba n'indege ziyakurikiye zikabakaba ebyiri ebyiri. Ni ukuvuga uko ari amato 8 bayohereje mu nyanja zitandukanye. Hari amato atatu yoherejwe muri Indian, muri mu nyanja y'Ubuhinde, ndetse hari n'ayandi bohereje muri Pacific. Noneho ayandi bayohereza hano muri Mediterranean ndetse no muri Arctic, naho bahohereje amato. Ni ukuvuga ngo aya mato 8 uko bayagabanyije izo nyanja, buri mato agiye aherekejwe n'indege 3. Kugeza ubu ngubu ibingibi bigerageje gukanga bamwe mu bantu bareba kure, ndetse bakomeze bakurikirana hafi by'iyi ntambara ya Ukraine, ndetse n'izindi ntambara zigenda zisa n'izihumekwa muri uyu mujyi, n'izindi zihumekwa kuri iyi si. Rero nk'uko mbikubwiye, izabanjije kugenda ndetse zikanibazwaho na byinshi n'abantu, ni izagiye mu nyanja ya Mediterranean. Murabizi ko iyi ngiyo iri mu bihugu cyane by'Abarabu. Rero iyi ngiyo urebye niyo yatumye cyane cyane abantu batangira kwibaza Amerika diru iriho ni bwoko ki. Nubwo benshi bakomeje kujya ku matwita bagakomeza batwitinga, bagaragaza yuko badakeneye kumva ingabo z'Abanyamerika n'amato yabo arimo azerera muri izi nyanja, bagiye babivuga benshi batandukanye. Ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaje kubibona ibasha kubasubiza, aho yagendaga ibabwira iti isi irimo irahinduka, isi irimo irangirika bimwe bikomeye cyane, kandi ikindi cya kabiri n'abantu bari kugira ngo bari kuyangiza nabo ntabwo baryamye, bahora bakanuye ibyo tugerageza kubaka kugira ngo bigerweho, ugasanga barimo barabitambamira bakoresha n'izindi kata zabo. Bikaba ariyo mpamvu twahisemo kuba dufashe izi ndege ndetse n'amato kugira ngo bijye gucunga umutekano w'ibyo bice byose namaze kukubwira, w'izo nyanja zose namaze kukubwira. Ndashaka kukubwira yuko Amerika mbere yuko ijya guhitamo gukora ibintu nk'ibi ngibi, nta gihugu na kimwe igisha inama. Iyo yavuze iti ngiye kohereza amato yanjye yenda urugero mu kiyaga cya Kivu cyangwa cya Tanganyika, niko ibikora kandi igahita biba success. Ni ukuvuga ngo ubu rero amakuru ahari cyane, abantu baturiye izi nyanja nibo bakomeje kugenda bagira ibibazo no kugira urwikekwe, bavuga bati uko byabimeze kose birashoboka yuko aba bagabo b'Abanyamerika ahubwo bashobora kuba ari intambara bashaka gushoza mu bihugu bihana imbibi na zino nyanja, bitewe n'uko ubona ko batigeze bagendana n'ibikoresho biciriritse, ahubwo bagiye bazana ibikoresho biremereye cyane. N'izo ndege mwarebaga ni indege z'ubutasi
ndetse isaha n'isaha zinarwana zinirukanka, ariyo mpamvu bahisemo Abanyamerika kuzijyana. Abanyamerika bagira indege nyinshi ku buryo ushobora kubona F-16 cyangwa ukabona CU-35, yewe ni nyinshi na za bomba, ukibaza yuko ibyabo ari yenda ari aho bigaruki. Ariko bakubwira yuko hari indege nyinshi bafite zitarigera ziva no mu gihugu cya Amerika ngo zijye mu kirere, zikaba ziparitse aho zakorewe, ndetse ziba zitegereje ko bazitangaho komande zikajya gukora akazi ko kurwana. Kugeza ubu ngubu ayo ni amwe mu makuru akomeza agenda asubirwaho cyane cyane ku bantu basanzwe baturiye hafi n'izi nyanja. Gusa Amerika yivuga ko nta muntu n'umwe ibangamiye habe n'umwe rwose. Ati aho byatunanirira hose dushobora guhita dutangira gukora izindi plan B, ariko bitewe n'ukuntu isi imeze ubu ngubu ntabwo ari ibintu byo kwicara ugaterera agati mu ryinyo ukavuga yuko byanze bikunze uzakomeza kurebera gusa abandi barimo bakora ibintu bitangaje cyane. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko aya mato atazi igihe azamarirayo aho bayohereje, ndetse n'abasirikare bayigendeyeho ntabwo barigera bamenya igihe bazamarayo cyangwa se igihe aya mato yashobora guhindukirira. Ngayo nguko rero, ntujye kure, guma kuri paparazi. Yewe ndahari 5/5 nkomeze nkuzanira ikintu cyitwa amakuru menshi ayo utarumva uyasanga hano kuri paparazi. Narabikwijeje kandi ngomba kubigukorera. Ngawe ugerageza ufate n'iyi nomero ya telefoni, ushobora kuba ufite n'inshuti yawe irwaye cyangwa wumva kubwira ati nabuze urubyaro, cyangwa se iyo natwise ngira gutya inda zikavamo. Ibyo byose birashoboka. Ni iyi nomero ngiye kuguha rero uzayihamagare. Ni byinshi akora, ariko nimuvugana muzavugana akubwira ibyo ashaka kugira ngo abashe gufashe. Andika 0782 68 andika 0782 62 56 56. We muvugishe kuri WhatsApp bariho, ndetse niyo wamuhamagara nabwo yakwitaba. Noneho ubundi umusobanuzi ibintu byinshi ushobora kuba wibazaga utabizi ukuntu biba bimeze. Uwiteka nakomeza akumpera umugisha. Jyewe ndahari 5/5 gukomeza nkugezaho ikintu cyitwa amakuru.